Tongeye kuba ikaze nshuti bakunzi ba IITV 1 and Radio aho muherereye mwebwe mwese turabaramukije tubifuriza amahoro ya nyagasani. Nkuko mubibona rero kuri kamera zacu tukaba twongeye twakiriye ba bagabo dukunda twese turi benshi cyane. Ndabizeza ko uno munsi biri bugende neza cyane kubera ko banafite amakuru meza cyane. Nje kuri microphone nitwa Rutebuka Juste hanyuma kuri kamera turi kumwe na Obed Fise Mutaro hanyuma abasaza kwa kundi bazabibwirana. Reka ntangire ba microphone ni babandi ni ganjo gang ganjo gangs reka dutangire batwibwira mu ndirimbo no mu mazina nyita kinguje mike ni ryo humure geze nsarure ubutwari ni mu mutwe sinzagenda ntinze nzazanikore yibuye umwana wigoshe nzazamuka ni humure turabantu nkaba turebye neza tuvibwa grenade nzaririmbo zanyitambika mu hink nyitambikuza mpe mu muhana ntiwana nkwe iyo unyegereje mike undebere kura ntambike ejo ni grenade grenade rwose grenade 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 aha hanyuma amazina ni beast time manuka man ugira bifu niniga mwisi ngenda kiruka hari byinshi nibuka kuri boda nambuka heza naho mvuka abahungu biruka ibyo numva ushaka jewe ntabwo manika mwanzi warahubuka magazine pakira general insatira babilona papira trap yanje humuda zabanyuza yanzira nandika mu minota bampereza manota trap imeni bikuta ndintwari nkakaguta ubu wumva nikata isuku izenguruka bizi niko nubaka mbere yuko dukomeza ikiganiro cacu reka tubanze tubabwire ko turi kumwe na kisasashops.com kisasashops.com ni website ushobora kuguriraho cyangwa se ukagurishirizaho ibintu bitandukanye harimo inkweto costume amashati televiziyo telefone ndetse n'indabo mu gihe ushaka gukorera surprise umukunzi wawe ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye urashobora kubihagurishiriza cyangwa se ukabihagurira aho waba uri hose tubzuriza indege bikakugeraho mu minsi mike ndetse ku biciro byiza kisasa shops ni isoko ryacu hose ku isi kisasashops.com wifuza kubagana wabandikira kuri email kisasashops@gmail.com ndetse ukaba wanabahamagara kuri telefone ngendanwa ariyo guteranya 254 79 83 066 66 nanone kandi turi kumwe na One Stop Center aho igufasha kwigishiriza umwana wawe mu bihugu z'Uburayi Amerika Canada Australia ndetse ukanaona travel destination bikoroheye wifuza kubagana bahamagare kuri nimero yabo ngendanwa guteranya 254 74 55 0 442 cyangwa ukabandikira kuri email yabo Grenade n'umwana wa mu minembwe minembwano bitiga kangara igosheni Grenade igosheni gakangara hanyuma busy time aho jewe ni ara mu minembwe kuri kabingo ya kabiri kabingo ya kabiri hanyuma iki kiganiro ndifuza ko ibyo ari byo byose abantu bamaze kubona indirimbo mwaraye mushize hanze n'indirimbo nziza cyane yakunzwe yazamutse cyane yazamutse rwose mu buryo bwiza bushimishije nibwo bwa mbere mbonye ganjo gengi kuri indirimbo igahitinga mu masaha make cyane ikaba ifite abakunzi benshi batangaje byanagiye bigaragara ndashobora kuba ngiriwe n'amahirwe yo kuba nabakira juste nyuma y'igihe gitoya cyane mumaze gusohorera ndirimbo duhere wenda kuri grenade iriya ndirimbo byifashe bite ya iriya ndirimbo ewantu kabisa abantu bayikunze icyo twabonye hariya ico ca mbere nuko mu bwoko kabisa abantu bari kugenda basobanukirwa ibikorwa byacu nubwo bitari cyane nkuko ntawe twifuza kugera koko ariko kabisa abantu biyerekanye kabisa ubwoko ubirimo neza cyane yamana
hanyuma ibyo ari byo zose nawe hari uburyo irandirimba zira bese uburyo ba abantu bayakiriye we nawe sinarinzi uko ishobora kurebwa kuri narinzi uko zizarebwa kimwe n'izindi ariko mu masaha make cyane twari tumaze kweneza igihumbi cy'abantu bamaze kutureba right make kabisa yeah zanshimishe kabisa masaha nk'atatu je pense nk'atatu twari tweneje ndabizi uko turaguma tuyisharinge kabisa tugere kure byiza cyane kuko iriya ndirimbo nanje yanejeje aho namaze kuyibona mbona amasaha make ya cyane irimo kugenda yiruka rwose abantu bagenda bayihanahana kandi buriya ntekereza ko iyo umuntu afashe igikorwa cundi akagisangiza undi muntu ni ukuvuga ngo uwubwiwe aba yacishimiye hanyuma Grenade ibyo ari byo byose tutarinjira muri detail nyinshi zitandukanye abantu benshi bakunze kwibaza ku myambarire yanyu kwiyacu yo kabisa iduka ryo bararizi iduka ni rya Ganjo Gangs ari iruhande rwa Green Span umoja niho dukuri imyambaro kandi imyambaro twe yini itumagazine ibintu byose tukora kuri magazine zibiri abakeba kabisa ahubwo twaje turi abasevire twari mu kibari ibyo biti bararimwe zibararimwe umusirikare yambara agomba kwambara byose bise kandi burangwa iteni ngo rishite kwa byo renuka turi mu kibari no munsi iteni burarigira impumuro yaryo gute buriya kubabaye abasirikare nibo babyumva cyane iteni hari uburyo rinuka bagenzi bacu kabisa natwe niyo mpumuro yacu rero twe duhumura nk'iteni kabisa arashobora kuba bibaza bati se bari abatipe ni ibibogari ni banini ariko se urebe twe dupima ibiro kabisa nk'aba sportife kabisa ibiro turi bwa bwoko nyine buzamutsemo ariko kabisa turi abantu basanzwe n'imyambarire urebye ntago tuvuga ngo ni ibintu dutegura cyane cyane sinzi wenda nyine buri muntu uko yibona siko abandi bamubona ariko twe tuba dukeka ko ari ibisanzwe nk'abandi tu ariko mubona ko look zanyu imyambarire yanyu bitandukanye n'iya benshi cyane kabisa tuba tugomba kuba differe donke ni umwihariko wa kabisa uko imyambarire gusa byose ibyo dukora ari cyo urabonaga iwe n'icy'abandi kimwe nuko ubundi tuzaca mu nzira nawe bayinyuremo ariko ntibazonyura mu nzira nitwe tuba hotel gisambu turi gutemura kabisa inzira mugana ni iyihe inzira murimo ni iyihe ngira tumenye niba tuzabakurikira ni inzira nziza kabisa inzira iyobotse nabo bari kuyibona nti wabo ni amasengesho menshi cyane mbonye sabakurikiranye master iriya niyo nzira rero ari atwabayoboye kabisa bari mu nzira nyayo kabisa right hanyuma iriya ndirimbo yanyu mwayihanze mushingiye kuki cyane cyane kuba atarayitegere ikubiyemo ubuhe butumwa wenda mwembi mugize icyo mwibuka iriya ndirimbo kuba atarayitegera tunabashishikariza kugenda bakayireba iriya ndirimbo twarivuze ariko akenshi iyo twivuze ntitwivuga ku giti cyacu tuba tuvuga n'inkomoko yacu ndetse n'abadukurikira twebwe rero twashatse iriya twaje duca agasuzuguro mu bwoko urabizi bayoboye muri gospel rero twashaka no kuyobora muri trap hip hop na hariya rero nico twashatse kubereka turi aba master hejuru ya master muri karate ngira niba ari karate nta wundi umurenze rero natwe turi aba master kabisa niko bimeze kabisa bro kandi uko twirukanga fast kandi afrika turi master turi faster muri afrika turi gangster ariko atari babandi bitwaje intwaro zo guca abantu imitwe twe noneho tubacanura mu bwenge kabisa bro yo ndi kumwe n'abantu bagamba niziwe cyane hanyuma best time nawe gira icyo yivugaho ubutumwa buyikubiyemo mbese no kugira ngo muyitekereze munayikore muri buriya buryo byavuye kuki cyane ubundi twashatse gukora twita ngo master uko mugenzi wanjye yarabivuze ngo twashaka kwivugaho tunavuga n'abandi mbese no mu bwoko bwacu twashatse kwerekana uko nshobora kubabera aba master muri iyi njyana dukora
Yes. Nabo bakibera ba master ku giti cyabo. Burumwe ni master ku giti cyo. Yes. Right. Hanyuma iyi ndirimbo nubuye buryo bwihariye muteganya kuzageza ku bantu benshi kimwe n'izindi nyinshi mwagiye mukora muzigeza ku bantu ariko ihingi ifite umwihariko rwose namwe ngira ngo mwabibonye. Nubuye buryo muteganya kuyimenyekanisha cyane mutekereza ko izabivira mu uwe musaruro z'umwihariko. Step ya mbere yo ni ingi of course ya Inyo TV ya mbere twahageze iyo ni promo mu rwego rwa promo turimo tunashishikariza abantu kabisa uko ayumvishe kabisa abari ku sharing niba koko yagushimisha u sharing niba itagushimisha nabwo uyirebe uyireke kabisa ariko ubijyanye na promo ingi yo turizera ko burasi byiza ko tubivuga mu magambo ahubwo igikorwa nyacu kizigerera aho kigomba kugera yama Face time. Undi nokuvuga ngo abadukurikiranye bose ubwo nibo ba badupromoting abambere. Uri kumva? Nibo bagomba kuboostinga tukaja hejuru. Bari abadukurikiranye bari kutureba. Bagomba kugenda bakayisharinga namwe nyine mukabidufashamo gutyo. Asigaye tukabyambutsa umupaka. Right. Cyane ko tutikorera ahubwo dukorera abadukurikirana cyangwa se ubwoko muri rusange. Turi kuri presenting umunyamurenge nta kindi kabisa rero nawe niba wishimiye iryo zina koko uri proud yo kuba umunyamurenge inkunga yawe irakenewe nkuko natwe twatanze yacu tukageza igikorwa hanze manuka faster kabisa faster bro hanyuma reka duse n'abagaruka inyuma gatoya mu minsi ishize twabonye umuhanzi wahoze aririmba indirimbo za gospel ariwe King Eli ndetse tubona asohoye indirimbo twavuga ko ari indirimbo imwe nk'imwe muzo musanzwe mwebwe musohora musanzwe muri secular music iwe yari mu gospel artist kuri none yaba joinings ni kumuntu yabyita King Eli Zumi hari kumwe mwamwakiriye gute? Ya biriya birani byiza cyane. Kubera ko ndakeka ko numuntu w'umugabo. Icyakora urabona kwinzira koko ahantu twahose. Abantu bari kuhabonera inzira koko. Nico twavuga. Kandi kuraje kuri amutipe koko niba yarabitekereje akabona koko ari ngombwa. Kwakunda keka ko kuva muri gospel uca muri sekira ntaga ari gitangaza si wowe nyine wa mbere. Ariko mugiye ndizera ko nari umuntu w'umusaza buriya yarabitekereje mbere yuko abikora abona kubikora rero nakomeza dukurikire kabisa nace muri iyo nzira twanyuzemo ya mana buretse ko twe tutaciye aho yaciye ahubwo karacaho twaciye best time ese hari ingaruka ashobora kuzagira bigatuma wenda hari atagera kuzo yifuza kuko abantu bamubonye mu shusho zibiri au départ bamubonaga mu shusho yagakiza cyane hanyuma noneho ishusho ari kumubonamo ninkaho yahangutse kuko babita ngo bavuga ko abenshi bavuga ko mutana ngo ibintu by'Imana buriya rese ntabwo ari cyane buriya arasenga kuriya ntibabona avuye muri biriya bagire ngo aretse gusenga buriya arasenga kandi hari yarari siho harahe kuri icuza abasho muragendana Nikiri icyari cyo yari ndama yari ene ishe mu ndama Vista bena gushaka ati kumana Oya yari ene ishe mu ndama Ari asahi yarari rero yaje yari yarabanje kuje hari yakuberuka inzira yari sibana urumva uko yakubwiye ngo inzira yaratemuwe naze akemo ari furika bise ararinzwe Ararinzwe n'uwiteka hanyuma mubona azagira iyi impact cyane cyane muri secular music mubona afite iyi impact n'izi mbaraga agiye kubongera mwebwe mwari muyisanzwemo icyo yatwongera cyo urabizi buriya ndakeka buriya na gare ya moshi buriya uburyo bwayo bimeze gare ya moshi baciye igice cy'inyuma buri hari uburyo igabanya mu muvuduko rero kuba we yiyongere nyuma yacu rero birakomeza bidupushing koko dukomeze tube kuri top nkaho byari bikwire ako biratwongera of course imbaraga kandi nabaze yisanga kabisa abantu ntibamubona uko bitari badarasenga kimwe nuko natwe dusenga bagende bamukurikirane bamukurikirane barebe ingoma ze umutipe ufite uri talented batangire bamutuke ari comment ziri positive kabisa twubahane ibintu nk'ibyo kabisa bamushigikira kwako nta umenye yo gucageze kabisa yamana
Hanyuma nanone hari abantu benshi bavuga bati biragoye buriya kugira ngo abasekila artist babanyamurenge batere imbere. Kubera ko kenshi na kenshi abanyamurenge baganjwe cyane na gospel music bikaba bishobora gutuma wenda hari mu succeedinga bigoranye cyane kuko wenda hari si benshi bashigikira secular music. Ese mubona hari imbogamizi runaka mushobora kuba mufite zishobora kuzatuma mutazatera imbere nk'uko mubyifuza? Buriya ndakeka ikintu cya mbere ni ukubukunda icyo ukora kandi iyo wishigikira buriya niyo yo cya mbere ngo iyo utiyemeye nta ukwemera. Rero imbogamizi zo ni izisanzwe kimwe nuko yakora akazi nk'aka handi, ariko turakeka ko twebwe turi gukora ibintu ejo n'ejo bindi bizabyarira inyungu bari umuna bacu, uretse ko natwe tutisiga inyuma kuko natwe hari inyungu tugomba kugira mu byo dukora. Twe turi gushora bado nawe naza ashore niba ari ugushora kandi ntiyite cyane ku nyungu za finance, abanze yikorera ubwiye buriya nta wuzuririra undi uririra kabisa. This time ese ubona ari nk'izenzira zavamo amafaranga batunga bitewe n'akazi mukora ka secular music? Ubundi urabona twebwe icya mbere ni ukubanza twe twenyine tugakunda ibyo dukora, n'abareya batureba bakabidukundira bakadukunda nyine twese mbese tukagendana. Ubundi icyo ngicyo nicyo cya mbere byose bikubiyemo byose naho biri urabibona kabisa. Right. Hanyuma ejo bundi twabonye igikorwa cya Miss Mulenge kiba. Igikorwa cya Miss Mulenge kirahitinga ukwezi kose kurashira. Twagiye tubona ama performance atandukanye y'aba artiste batandukanye muri demi finale no muri finale. Abantu benshi barabazanye abatese Ganjo Gangs ko tutababonye byagenze bite? Ganjo Gangs bundi iri no muri Kenya byagenze gute? Mwari muhugiye mu duki cyabyo se byagenze gute kugira ngo ntimugaragare hariya? Twaraje gusa nyine nkuko twari twabibamenyesheje kare kuko urabizi ntago twego of course ibikorwa dukora ntago navuga ko nta nyungu bitugirira kuko tugira akazi ka buri munsi tuba tugomba guhasorenga kugira ngo dukore dushimishe abantu. Rero twari dufite akazi nk'ibisanzwe tumenyesha abantu uko bari bateguye biriya tubabwira ko dushobora kuza amasaha dutinzemo, ariko twarahageze twaranabyishimiye biriya bikorwa abatipe bakozemo neza kabisa, bakoze ama performance babikoze neza kabisa. Rero kuhagera twahageze amasaha atinze ariko twarahageze. Kuba mutara performance muri Miss Mulenge kimwe mu bikorwa byagaragazaga ko izo ari zose niba umuntu ahari afite izina afite igikorwa yahawe yabashe guhabwa umwanya, kandi muri bamwe mu basore hano muri Kenya bamaze igihe bafite hit bakunzwe n'abantu benshi cyane ndetse no hirya no hino ku isi abantu benshi bagenda bakurikira barabakunda biragaragara tubabona ku channels menshi atandukanye mugenda mukora ama interview bigaragara ku bikorwa byanyu bimaze kumenyekana. Ese kuba mutaragaragaye kuri ya bana ya Miss Mulenge busy time mwabyakire mute, hari arukuntu mwumva ko hari ikintu mwatakaje cyabuze se mwumva ko ntacu bibatwaye? Ubundi twe icyangombwa nuko twari kuhagera twebwe twarahageze tuza mubaje kureba Miss Mulenge mubayishigikiye twari duhari kabisa. Ariko nyine guperforming ubwo nyine buriya si byakunze twaje dukereje niko akubwiye ubwo nyine nibyo ikindi gihe ariko byagenze neza kabisa. Wowe by'umwihariko hari icyo byagutwaye kuba mutara perform kubera gukerewa? Oya, ntacyo bitwaye kabisa kubera ko natwe iyo tuza kuba twarubahije igihe koko twari guperforming, ariko twari twabibamenyesheje nicyo kiza. Kandi cyari kigambiriwe hariya yari Miss Mulenge, twari tugiye gushyigikira abashiki bacu kabisa. Icya dushimishije hariya havuyemo abakobwa kabisa barabatora, twe twagiye nk'umufana kabisa twaragiye turabikurikirana ibintu byose tuzaperforminga mu bindi. Right. Hanyuma nanone byari byose hari igikorwa cyafashe almost
ukwezi kose hari uburyo mushobora kuba mwaracakiriye se hari abantu benshi bagiye bagichallenging bavuga bati iki gikorwa ntabwo cagombye kubera muri kino gihugu bagombye gutegereza igihe kikazagera kabera mu gihugu iwacu hari abandi bagiye bagishima baravuga bati ibi ni byiza cyane gutinyura umwana w'umukobwa w'umunyamurenge donc challenge zabaye nyinshi cyane kuri Miss Murenge by'umwihariko duwenda duhere kuri busy time hanyuma na Grenade aze kugira ica bivugaho Miss Murenge ni iyi impact ubona ifite muri society ubundi uramuniga wabiteguye yateguye ibintu mbese yazanye ikintu kitari kiba muri societe nyamurenge nyine twese muri rusange tacho twari rero bagomba kubishima nti bakazabona ibyiza bari rero umuntu uzugaye ibintu byiza sinzi byabashaka sinzi byabashaka kabisa abashaka guhiri ku butegetsi kirahane igikorwa cyiza abashaka guhiri ku butegetsi abashatse guhiri ku butegetsi ni igikorwa cyiza cyane uri mu type pa legend oji umusaza kabisa gutekereza igikorwa nka kirya kitarigeze gitekerezwa na burumwe wese yani igikorwa cyiza kandi kuvuga ngo ntikigo cabere muri kino gihugu buri wabiteguye niyo wabipanze nyi wabipanze bibera rero niba carabera tugishime ubwo urumva ikindi giye gishobora kubera mu kindi gihugu cyane cyane ko cyiswe East Africa atari Kenya ni igikorwa cyiza cyane biraniterambere mu bwoko kabisa ese uwo kugite cyanyu mwe mubona ari iki gituma abantu benshi bakunze kuba banenge ibikorwa by'abandi ukaba wicaye aho ngaho wenda hari ntabwo wagize initiative yo kugira igikorwa wakora hari kundi muntu yagira igitekerezo yagikora nubwo wenda yabatagikoze neza aho kwikosora akavuga wenda hari byagombye kugenda gucya akumva ko cyagi kugogo kitakagombye kuba icyo navuga buriya nuwagiteguye buri ababizi kuba ko ntago umuntu ashimwa na bose ntago igikorwa cyari kuza ngo twese ngo ubwoko cyangwa se abantu bose bacishimire buriya nawe yarazi ko hagomba kuzamo feedback ziri positive n'iziri negative ariko dushikariza abantu kabisa gushigikira abantu kandi bashigikira abantu ukakora ibyiza n'ibyiza niba umuntu ateguye igikorwa cyiza nka kirya none ni ikintu kitari rwihishwa ni ikintu kiri kumugaragara gushigikira kabisa bari uburyo bwa finance uburyo bwo kwamamaza advertisement cyane cyane nshimira mwe abanyamakuru muri abasaza kabisa muri gukorana kabisa rero kirani igikorwa cyiza kandi kizaza sinibaza uburyo umuntu yaburi cyo gukora akaje kureba ku bita dashigikira wazagenda ari bizashigikira ari byo yerekera mwatuze kabisa mu ntebe ura musaza yagiteguye ahubwo kiragishaka kiragifite abashigikiye kiriya natwe turimo rero umuntu wese uzoza ufata umwanya ngo karate umwanya ku bita dafitiye umwanya ubu zaburi tuzagukura mu nzira azova mu nzira azova tuzoza tumusabande azabisabande azabisaba ashoboye bakore tu natabisa mu mukura natabisa hari abasore bamwigira yes abasaza nanone wenda turimo kugenda tugana ku musozo w'ikiganiro cacu ibyo rero se hari situation runaka abanyamurenge barimo kuri none abantu babasaza kandi kenshi na kenshi ibihangano byanyu biba bivuganira ubwoko biba bitabariza ubwoko reka mbaha akanya mbwira icyo mwavuga hanyuma dusoza ikiganiro icyo twavuga ubwoko bijyanye n'iterambere bakomeza bashigikira abantu bari kugerageza gukora ikitirigeze gikorwa mu bwoko icyo ni ikintu cya mbere abatipe bafite impano nyinshi zigiye zitandukanye hari abaririmbyi bazana amakampani ba nyiri makampani baha abantu bamamaza ibikorwa byabo urwego rwo guteza imbere ubwoko yakubigindi bindi ndakeka tukomeze dusenge of course niwe murage twasigiwe na basogokuru twubahe kandi tunabanirane icyo navuga this time ubundi no kuvuga ngo twese no gushimikirana kugira tuzagira aho tugira ubundi ukabanya murenge twese turi kuri mission no kuvuga kandi mission izigerige ikarangira tuzabirangiza byose ngo strengeze icyaduka nambu wikamba binzana hingaruka fragenda manika ntihagira uta hatankore y'umufuka
brage z'ibikabzo terura tanzu zinge nibikapu muhanda ndamanikwa urebye nakure nambutse n'imipaka bisasu ndapakira ku mugongo ntibagiwe nicyo gukandagira gituzaho nanzira mwete wo gutanga uzambarira imbere ibihembo mpeza nzagukuba inshuro nubwo turesha umutwe ni heza menyera kuruza sanga ntabeshya nahuje ibihumbi nsaba imbabazi nza kubera icumbi mu maso sindundi ndebeye kuruza sanga ndi muvi ndifura nk'abandi kubutware burya mwera no mucyansi nza kwereka abanzi kubumenyi burya nta numwe twanahuza inzira ni ndende ugashuhe mu mutwe ndetse n'ibirenge zibwami nkivuka cyeneza ntabyo guhubuka inkwebo mu bitugu nitegura guhangana nabo bimituko. Hanyuma reka tubashimire cyane kuba mwemeye kuza kuri IITV 1 and Radio nkuko bisanzwe rero dusanzwe tuganira kenshi ariko twari tubakumbuye rero byaba byiza cyane kongera kubakira. Reka dushimire n'abari badukurikiranye bose hanyuma dushimira na Obed Fils Mutaro waratubereye ku buhanga bw'ivyuma njewe kuri microphone na Rutebuka Juste abatumirwa ya Grenade na Busy Time. Ciao ciao.